ese muzuko champion ikomeye hatabaho forfait mwari mubizi uziko forfait yabere mu mahoro uziko Uganda kuvuga ngo habaye muri stade amahoro aba forfait muri stade amahoro ivuguruje cyarambabaje cyane nibara Iremera niyo mpamvu twamusabye ko agomba gusaba imbabazi agomba gusaba imbabazi abanyarwanda ntabwo ari beyo ariko igomba kuba ejo bundi nyakubahwa Rwanda Premier igomba kumutakariza icyizere ikamusezera muri board ya Kenis ubwe ubu rero gukoresha radio ye yitwaje equipe asenya inzego z'umupira barizwamo icyo ni icyambere icya kabiri nawe akabahambo agasaba Lorenzo ejo bundi nyakubahwa umukuru w'igihugu yabwiye ijambo bari abayobozi bari bateraniye aravuga ati mwaretse ubwirasi mwiratana iki ndi Kenzo yiratana iki kuki ari we buri gihe ukoroga ibintu byose yumva ari igikomerezwa muri mupira ninjye wakwema ikipe ninjye wayigaruye haje mudaheranwa baratuje aperi ya Kazungu aperi yatewe forfait ubwo muri uyu mwanda aperi yatewe forfait niwe muntu wa mbere usaka avuga umwanda niwe muntu wagize gutya aperi yatewe forfait Nyamirambo tubireba irabyemera aperi nigeze ntabwo aperi wigeze uvuga ngo umupira n'umwanda niwe wenyine ukora ibyo Rwanda Premier League ni igihuha ni ibiki abukura he bakomeza championnat batwara n'igikombe Etincelle yatewe forfait Rubavu nta muyobozi wa Etincelle ugeze ngo avuge ngo umupira n'umwanda nta ligue nta kintu Kenisi wamugani n'igikomerezwa uriratana iki turimo gusabaza mugaruka none umubwira azamiza kuba yestaye ibintu mwumve ibintu tuba turwana azamira mu bihugu byinshi muri aka karere iyo uvuze ngo Rayon Sport irakina Rayon Sport igira abafana benshi hanze Lion bifite abafana benshi none uvuga ngo iyo match ntikibaye gute Pura amahirwe dufite bikarangira amahirwe dufite ntabwo ushobora kubona Tanzania ngo match ntiyabaye iyo match yagiye kuri televiziyo hari ibintu bigomba gukemuka bitari ibyo banakumanura ura Musomali wala Skaria yana kumanura ntabwo wazana iyo mikino ntabwo bishoboka ko televiziyo muri Tanzania championnat rekanwa Rwanda Premier League barimo baricuza impamvu boroheje ririya tegeko nk'ibi ntabwo yagakwiye kuba ubundi proposal yari miliyoni 10 ntabwo ari bishyura akazibani ukanamanurwa mu cyiciro cya kabiri ukamanuka Tanzania kamanurwa na championnat uburyo azamuni garuka birashoboka ko bizakorwa berekana 100% champion nawo mukino wa saa 8 live none umbwira ngo match iri buceho live ngo ntiyabaye ngo ikipe ngo yanze kuza akoze sinya televiziyo yasinyanye n'abamamaza muri match abantu baguza abonema yo kureba match bicaye kuri televiziyo abandi bagiye muri stade ngo simaza mu magambo akomeye aba yaravugiwe muri uyu mupira akandi kantu aribagirwa niyo nge shidikanya kuri ikipe z'abantu ku giti cyabo ikipe y'akarere byashoboka kare wabwira Musanze ngo rive mu kigo perezida ngo wabwira Bugesera ngo nuze Richard bahita bamuhamagara Richard si umuyobozi wa perezida meya ni uhamagarwa meya ni uhamagarwa na gavana hahera kuri gavana telefone ijya kwa gavana urasirazuba Rubingisa akajya kuri Richard Karenzi mu kwezi kwa 11 Kenisi baramutetesheje Karenzi mu kwezi kwa 11 yarabivuze ejo bundi mu kwezi kwa 11 Rwanda Premier Ferwafa yasohoye itangazo umva ukuntu rya itangazo ryoshye kuryumva bavuga ngo turamenyesha abanyarwanda bose n'abakunzi b'umupira w'amaguru by'umwihariko ko ku nshuro ya mbere u Rwanda ruzakira umukino w'amatsinda ya CAF Champions League ku nshuro ya mbere Al Hilal na MC Alger ukazaba kuwa 21 Ugushyingo saa 9 z'amanywa kuri stade Amahoro muzaze muri benshi dufatanye gushyigikira iterambere rya ruhagonya Afrika cyo sitangazo ryoroshye kuryumva n'ubwa mbere tuye kwakira match y'amatsinda Ferwafa irabwira abanyarwanda ko iyo match hari muzaze muri match kuno Kenisi yabasubije ngo mushobora kuba mwarabikoze ku mpamvu za politike ariko muvane politike mu mupira w'amaguru urumva nekereza ko Ferwafa yakaba itanga amatangazo ku ikipe y'igihugu kuko ibya club bireba club ubwayo ahangaha ngo nuko babwiye abantu kuza muri stade Amahoro kureba Champions League ni wa mbere ihurirana n'umukino yari niwe wa mbere Lorenzo kwitesha tuvugisha kuri banyarwandakazi nibi ibintu Kenisi arabivuze akiyama Ferwafa akayitesha agaciro gutya kwitangazo ryari ryoroshye kuryumva n'ibintu biri simple mu gihugu batuzaniye match ryoshye ya Champions League Ferwafa kubwira abanyarwanda ko bahari none wagiraga ngo ari ritangira itangazo abanyarwanda bayikujyaga gahanga Infantino ari mu gihugu president wa FIFA buri bintu ntago abantu babyibuka byarangiye nta kintu kimubaye president wa FIFA ukintu bamuhaye baramwinginze nyakwaho Kenisi
Watubabariye. tukimura match tukayizana muri stade Amahoro Watubabariye. tukaguha n'amafaranga turakwinginze twahamagawe ni gute uyu munsi atabasiribanga umva gatoya Rwanda, are you ready for this? Bwa mbere mu mateka y'umupira w'u Rwanda abakunzi umupira w'amaguru bahawe amahirwe yo kwibonera imikino y'amatsinda ya Champions League ya Afurika aho Al Hilal Omdurman yahawe uburenganzira bwo gukina shampiyona y'u Rwanda Rwanda Premier League izacakirana n'igihangange cyo muri Algeria MC Alger ni kuri uyu wa gatanu tariki 21 muri stade Amahoro guhera saa 9 nyuma y'iyo match ikipe ya Gasogi United na Kiyovu binaga ibicu bumva n'imitsi gura itike imwe gusa urebe match ya Champions League ya Al Hilal Omdurman na MC Alger ndetse na Gasogi United na Kiyovu Sport guhera saa 12 n'igice z'umugoroba icyo kurya n'icyo kunywa ni gura itike yawe ukanda akanyenyeri 939 akanyenyeri 3 akanyenyeri 2 akadirishya aha yari amaze gusiribanga Ferwafa bamaze kumuha diru ahita akora publicité urabyumva ibimaze gusoma yavuze yaramaze uretse gato yaramaze gusiribanga Ferwafa avuga ngo kwambaza match yangwe Al Hilal ngo ni politique muri kuzana umupira arabisiribanga bamaze kumwegera mu haye deal nawe vaye mu mahoro inyungu nawe uziboneho yahise akora publicité iyo ngiyo Karenza akinnye sibyo ahamagarira abantu kuza ibi ni byo yashakaga kuri iyi match ya Rayon Sport yirengagiza ko ntari mu rugo ibi yayibonye uko ari wari wakiriye match abantu baracecetse ibi nanone arashaka iyo publicité nanone kandi atere wakiriye Rayon Sport yakiriye none Kenisa arashaka kurya ye yakiriye na ya Rayon Sport igihe Rayon Sport yakiriye kuva ryari umuntu wakiriwe it makes sense kuva ryari umuntu wakiriwe ari wo bita ahubwo ari gushaka amafaranga ushaka amafaranga ikintu batarimo kumva kinazamura umujinya mwinshi koze y'ibi bintu impamvu nyamukuru y'ibi bintu bya match zibera ku mahoro nyuma ya match ya Al Hilal nuko Kenisi ayizi neza azi impamvu yabyo azi aho byaturutse arabizi ko atari initiative ya Rwanda Premier League ni ibintu birenze Rwanda Premier League arabizi ko atari initiative ya Ferwafa arabizi ko ari gahunda y'igihugu yo kwakira neza abashyitsi yo kwita kuri aya makipe yahungiye mu Rwanda uhabwa treatment iri kwiyabashyitsi idasanzwe ihabwa abandi so icyo bazi neza ko bakiziranyeho na Kenisi urumva Kenisi azi neza ko yakira uyu mukino wa Kiyovu nyuma ya Al Hilal na USM Alger arabyibuka neza ko nta nyandiko yanditse iyi ya Rayon Sport avuga ngo ntabwo yujuje iminsi 5 we ntayo yigeze yandika byose byarangiriye kuri telefone urumva aho bikomereye cyane we ntabwo yigeze yandika noneho waraburana ko rero yanditse iminsi tuzuye 5 ariko we no kwandika ntiyanditse we ntiyanditse amakuru kuri telefone byarihagije gusa telefone byararangiye kuri telefone wemerewe gukina batinya kugira imana ngwino wakira baramwaranja kubera impamvu ziki z'inyungu rusange z'igihugu zo gushyigikira Al Hilal baramwaranje nta nyandiko zabayeho yagira ngo bamuhendahende na match atari arabizi neza ko APR yimuye match yayijyana ku mahoro cyane urumva none igitangaje kuri match ya Gasogi na Kiyovu noneho Kiyovu ntiyanamenyeshejwe mu masaha 48 oya yaratunguwe kandi irabyemera kandi jya bugufi kw'abayovu bajya gukina match bajya ku mahoro barakina ntibiduturukeho utwanze ngo twanze gushyigikira duteze gahunda ya leta baragenda bafasha bakina na Gasogi nigeze kubibabwira ndababwira ngo mu bintu byo kwitondera niba nabivugiye aha niba kuri Radio DC ndavuga ngo nyamara izi kipe z'abantu ku giti cyabo ziyongera muri bajya kubivuga zizateza ibibazo sinigeze nzemera nubwo haje Ntirozi yaraje iramanuka Viziyo iramanuka ariko Ferwafa mu bintu bakwiriye kwitsaho simbizi ko bazabigenza izi kipe z'abantu kuba ngo Karenzi ikipe niyi nashaka Rureri
niyo mpamvu nabaha urugero ikipe y'akarere ntibishoboka uri perezida wayo Yves guverineri abaganira n'umuyobozi w'ingabo mu ntara Yves wamukura ntafite ubushobozi bubuza mukura gukina niba bahamagara yabwira ikime ya Ange iyo bahamagaye Ange guverineri aramuhamagaye ntashobora kwanga izi rero ni Gasogera akora ibyo ashaka Kenisi ariko nawe akabikora kuko nawe ayobora bodi ya ligi arigiriza nkana ku ikipe imwe ntiyabikora kuri APR aciye bugufi kubera ko ayobora bodi ya ligi atayobora nawe ashatse yakwanga ikipe niyo ku giti cye ntabwo nawe yazanwe rwafikire kwitwararika ariko rigari mu mwanya n'abakezi ikipe z'abantu ku giti cyabo ni ikibazo ariko iyo ugira ngo yari gukina na APR utarire kuraho rishero wapi CDS bayice muri stade ukambwira ngo yari kubitinya ngo nabona ajya gukina yanze ku CDS yije yari bwakire Gasogi high command yamanutse Ferwafa mu ikipe zizamuye yamanutse ari stade amahoro yatinyuka sinyawe wowe usoma ukunda bibiliya cyane aho utinyira niba APR ari umurongo Kenisi nshaka kumuha itungurwa wo muri Petero 5:6 uvuga ngo wa ni Petero 5:6 ukunda bibiliya yageze kuri Kenisi na bibiliya oya ubundi yaherukaga kuri kubwa Kenisi nibwo yaheruka kuri mirongo ya bibiri Petero 5:6 nawe yagiye kumubeshyera ko wamusanze munsi y'igitanda kwa ibyo uwo murongo uvuga ngo nuko mwicishe bugufi buri munsi nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye Petero 5:6 Petero uko Kenisi agomba kumenya ko yego yashinze ikipe ariko afite ikipe nk'uko n'abandi bafite amakipe Gasogi ni ikipe imwe na Musanze ni ikipe imwe na Etincelle nonganira ko ni Petero wa mbere yego Petero wa mbere nibyo Petero wa mbere no kabiri Petero wa mbere